Yesu ashimwe, ninjye ukuri nkunda. Reka ndagarutse ngo mbahe ijambo ry'Imana ritoya nanone, tungurane ubwenge ariko mu Mana. Buriya hari icyo Imana imaze kwigisha, ni uko ibibazo bihoraho, sibyo? Ariko hari ijambo rimwe rivuga ngo munyikoreze imitwaro yanyu. Hari ahantu Yesu yavuze ngo tujye tumuha imitwaro yacu, we ayikorere, kuko biroroshye. Buriya ikibazo kituremerera cyane kurushaho iyo twibagiwe ko Yesu ari ugomba kugikorera, ko kandi hari, reka tubaze tugume ku kintu kimwe, ko mu kwitkorera umutwaro, ugasanga impamvu ikibazo kituremerera tugata umutwe, tukumva ko isi yaturangiranye, ni uko ikibazo tuba twakishyizeho kandi twumvishe ko aritwe dushobora kugikemura. None twe nk'abakristu tukibagirwa ko Imana, kumenya Imana ni iby'agaciro, kandi kumenya Imana bituvanaho nyine kwikorera imitwaro, kuko Yesu yamaze kuyikorera. Haleluya! Kandi Yesu aracyikorera imitwaro n'ibibazo by'abantu rwose. Ariko ikibazo tugira, buriya hari abantu babiri bikorera ibibazo batandukanye: hari ugikorera mu kwizera, hari n'ukikorera mu mubiri, kandi bose ngo ari abakristu. Ugasanga umukristu umwe afite ibibazo bikomeye kurusha undi, ariko afite gukomera, afite umunezero, mbese afite ukuntu ameze wagira ngo nta nubwo ibyo bibazo biriho, kubera ko yizeye Imana, areka Imana ariyo yikorera ikibazo cyiwe, kandi yizera ko igisubizo kizavamo kizava ku Mana, kuko nta mbaraga afite. Hari ijambo riri muri Yakobo ritubwira ati ariko ubundi iyo muri anxious cyangwa se iyo muri worried, ibintu nta n'icyo bimaze, kuko nta nubwo dufite imbaraga zo kwivanaho uwo mutwaro, kereka Imana ibikoze. Haleluya! Niyo mpamvu rero tugomba kumenya nk'abakristu ko iyo twikoreye imitwaro, iyo turi mu bibazo, twirinde kubyikorera, twirinde kubyishyiraho, ahubwo tubihe Imana, turindire Imana, kandi turindire n'igihe cy'Imana cyo gukora muri uwo mutwaro. Hakaba wa wundi rero noneho wikorera ibibazo ubwe, akavuga ngo yizera Imana, agasenga, ariko ugasanga mu mutima wiwe, mu bikorwa byiwe, ntabwo yizeye Imana, ahubwo ariyizeye. Ukabona n'amasengesho asenga ari mu bwoba, ari mu kwitotomba, ari mu gushyiramo imbaraga nyinshi, akumva ko izo mbaraga nyinshi arizo ziri buhindura ibintu. Ariko kwizera niko guhindura ibintu. Amen. Ngo kwizera ngo niko gutuma ngo mountains, umusozi uvaho unyeganyega. Ngo niba ufite kwizera guto kungana nk'imbuto, like a mustard seed, ngo icyo cyonyine gishobora gutuma bivanaho imisozi iri imbere yawe. Rero si ugusenga cyane. Gusenga birafasha, biduha imbaraga, biduha ubwenge, kandi bidufungura inzira, bikanatwereka inzira z'umwanzi. Ariko kwizera niko kumena ibibazo, niko kuvanaho ibi bintu byose. Kwizera kuri nde? Apana kwizera, kwizera Yesu Kristo, kwizera Umwami, kwizera ko dufite Umwami uriho kandi ukora, kandi niwe muremyi. Hari igihe tunabiyobewe ko isi yaremwe ku bwe, ndetse n'uburiho ni ukubera we. Amen. Ndetse n'ibyo ugifite bizima ni ukubera we. Rero twige gufata imitwaro tuyihe Yesu nk'uko yabitubwiye, kandi tuze tuzi ko iyifite, tuzi ko igihe nikigera izasubiza, kandi ikasubiza igikwiye. Hari igihe itazasubiza uko ubyifuza cyangwa ice mu nzira ushaka, ariko izasubiza, kandi ikizasubiza cyose uzagishima, kuko uzaba waramwizeye kandi uzi neza ko icyo atanga ari cyiza. Haleluya! Rero iki ni ikintu nize, kandi ndavuga nti reka ngihe bagenzi banjye muri Yesu Kristo. Impamvu turemererwa, ducika intege, dufata, hari n'igihe iyo wacitse intege ufata decision zitari ku Mana, ukabona ufashe inzira yoroshye, ariko iyo nzira ari kukuroha, aho kurindira ngo urindire igihe cy'Imana. Mu kurindira rero ni iki? Turinda tunezerewe kandi dutuje. Yego, ntibivuga ko utabura amasentiments yo kunanirwa, ndetse na Yesu ku musozi wa Getsemani yananiwe, ariko ngo abwira Imana ati bibe uko ushaka, atari uko nshaka. Wumva, iryo ni isengesho ryiza ryo kumutuza. Icyo gihe Imana ihita umwohereza umumarayika, araza amwongerera imbaraga. Ahubwo nemeza ko mu bigeragezo, mu bintu tuba tucamo, aho kwicira inzira cyangwa tugata intege, tugasara, tukagira gute, ahubwo tuvaze Imana uti Imana, mpa imbaraga zo guca muri bino bintu uri gucamo, kandi ndakwizeye uko igihe kizagera nkabivamo. Haleluya! Tugasenga mu kwizera, ntidusenge mu bwoba, ntidusenge mu kwitotomba, ahubwo dusenge mu mahoro, tuzi neza ko igihe runaka n'isaha runaka Imana izasubiza, kandi isubiza izasubiza neza. Haleluya! Imana ibaha umugisha. Rero numvaga nabapartaje ako kantu: duhe imitwaro Yesu, kandi tumwizeye, tunezerewe, turebe ibyiza Imana yadukoreye, tureke kureba ibitarakorwa n'ibyo Satani atwereka ko bimeze nabi. God bless you. Akure nkunda.